Nongeye kubasuhuza abakunzi b'amasomo yanjye y'Igiswahili. Uyu munsi turakomeje n'isomo rishya. Isomo rya none tugiye kureba hamwe amagambo avuguruzanya, ariyo mu Kiswahili twita maneno ya vinyume, aho usanga ijambo rivuga ikintu kimwe, hanyuma irindi rikaba rifite iryo twakita nka mukeba waryo cyangwa se iririvuguruza. Aha ngaha wenda dushobora gutanga urugero nko kuvuga ngo hasi hejuru, ni ukuvuga uri bwunguke msamiati cyangwa se urunguka inyunguramagambo zo ku bwoko bubiri. Uyu munsi dufite ingero zigera kuri 70, ni ukuvuga ko dufite byose hamwe amagambo agera ku 140. Ntutinde, nimuze kurangara rero muri isomo ryacu, muze gukurikira neza mutuje, hanyuma amagambo nimuyarangiza kuyumva munajye mugerageza kuyasubiramo muyamenye. Mwarimu nk'ibisanzwe Emmanuel Uwiringiyimana, nibyo za bwa mbere ntujya udakoze subscribe, ukande like kugira ngo nukundira isomo ryacu, ndetse binafasha na YouTube yacu kuba yabasha gukora gusangiza isomo ryacu ku bantu batandukanye. Iyo isomo ryacu mwarikunze kuri like cyane, biba bigaragaza ko mwarikunze ndetse n'abandi bakabasha kuribona. Tugiye gutangira n'ijambo rya mbere: kupunguza, kuongeza, kupunguza. Kuongeza ni ukongera, kupunguza bikaba kugabanya. Kabiri, kuanza, gutangira, kumaliza, kurangiza. Gatatu, kufungua, gufungura, kufunga, gufunga. Kane, kupanga, kupanda, hanyuma kurira, kushuka bikaba kururuka cyangwa kumanuka. Ijambo rya gatanu, kuingia, kuingia, kwinjira, kutoka, kutoka, gusohoka. Gatandatu, kufunika, kufunika, gupfundikira, kufunua, kufunua kaba gupfundura. Karindwi, kusahau, kusahau ni ukwibagirwa, kukumbuka bikaba kwibuka, kukumbuka. Ijambo rya munani, kupenda ni ugukunda, kuchukia bikaba kwanga, kupenda, kuchukia. Ijambo rya cyenda, kufurahi, furahi ni ukwishima, kuhuzunika ni ukubabara byo kugira agahinda. Ijambo rya 10, kushona, kushona ni ukudoda, kushonoa bikaba kudodora. Kuuza, kuuza ni ukugurisha, kununua, kununua bikaba kugura. 12, kulala, kuryama, kulala, kuryama, kuamka, kubyuka. 13, kuja, kuza, kuondoka, kugenda. 14, kwenda, kugenda, kurudi, kugaruka. 15, maskini, umukene, maskini, umukene, tajiri, umukire. 16, kucheka, guseka, kulia, kulia, kulia ni ukurira. 17, nzuri, mbaya, nzuri kuba dushobora kuvuga ikintu ko ari cyiza, hanyuma mbaya tukaba dushobora kuvuga ko ikintu cyaba ari kibi. 18, baridi, baridi ni ubukonje, joto bikaba ubushyuhe. 19, ukame, amapfa, ukame ni amapfa, mvua ikaba imvura. 20, mkubwa bikaba mukuru cyangwa se munini, mudogo bikaba muto. 21, safi ni igisukuye, chafu ni icyanduye. 22, furaha, ibyishimo, huzuni bikaba akababaro. 23, kupatia, gutanga, kupokea bikaba kwakira. 24, haraka, haraka, vuba, pole pole, gahoro gahoro. 25, njoo, ngwino. Njoo, ngwino. Nenda, genda. Mbibutse ko dukomeje kwiga amagambo anyuranya igisobanuro, avuguruzanya. Tugeze kuri karibu, hafi, mbali ikaba kure. 27, mrefu, muremure, mfupi ikaba mugufi. 28, rahisi, rahisi, kitu rahisi. Urugero dufate nk'isomo riba ari isomo ryoroshye, ubwo ni urugero. Noneho ngumu rikaba ari isomo wenda ryaba riri rikomeye. Tujye kuri 29, kijana. Kijana ni umusore, mzee akaba umusaza. 30, ndani, mw'imbere. Ndani, mw'imbere. Inje, inje bikaba hanze. 31, vita, intambara, amani bikaba amahoro. 32, juu, juu, hejuru, chini, hasi. 33, mchana, amanywa. Mchana, amanywa, usiku bikaba ijoro. 34, mgeni, mgeni, umushyitsi, mwenyeji bikaba uvuka aho hantu cyangwa kavukire. 35, mbele, imbere, nyuma, inyuma. 36, mwanamke, mwanamume, umugabo, mwanamke akaba umugore. 37, mvulana, mvulana akaba umuhungu, msichana akaba umukobwa. 38, kuvuta, kuvuta, gukurura, kusukuma, gusunika. 39, kufanana, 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 gusa nk'amabara asa. Kutofautiana ni ugutandukana, amabara wenda ariyo twafatiyeho urugero yaba atandukanye. 41, 40, kufanya kazi, gukora akazi. Kupumzika bikaba kuruhuka. Kufanya kazi, kupumzika ikaba ikinyuranyo cyayo. 41, kabla, kabla, mbere, baadaye, nyuma. 42, ndiyo, yego. Ndiyo, yego. Hapana, oya. Hapana, oya. 43, kuongea, kuongoza, kuyobora. Kuongoza, kuyobora. Kufuata, gukurikira. Ni ukuvuga uyoboye undi aba ayoboye, undi aba ayobowe. Niba ari nko mu rugendo runaka aramukurikira nyine. 44, kisasa, cy'ubu. Kisasa, kale, cya kera. 45, kukubali, kukubali ni ukwemera. Kukataa, kukataa ni uguhakana. 46, mwangaza, mwangaza ni umucyo, giza ikaba umwijima. 47, nuru, nuru, urumuri, giza nayo ikaba umwijima. 48, kuketi, kuketi ni ukwicara, kusimama, guhagarara. 49, mjini, mu mujyi. Mjini, kijijini. 50, kushoto, kushoto ni ibumoso, kulia ni iburyo. 51, kuwa na imani ni ukugira icyizere. Kuwa na imani, kugira icyizere, bigatandukana na kukata tamaa, gutakaza icyizere cyangwa gucika intege. 52, kuwasha, kuwasha, kwatsa, kuzima, kuzimya. Aha twafata nk'urugero rw'itara, kuwasha taa, kuzimya, kwatsa itara, kuzima taa bikaba kuzimya. 53, jua, jua, izuba, mwezi, ukwezi. 54, mjinga, injiji. Mjinga, injiji, mwerevu ni umuhanga cyangwa injijuke. 55, kuongea. Kuongea ni ukuvuga, kunyamaza, ugaceceka. 56, kuugua, kurwara. Kuugua, kupona, gukira. 57, uvivu, ubunebwe, bidii, umwete. Bidii, umwete. 58, kumeza. Kumeza, kumira. Kutema bikaba gucira. 59, mweupe. Mweupe ni umuzungu, mweusi akaba umwirabura. 60, mrefu, muremure, mufupi akaba mugufi. 61, babu. Babu, sekuru w'umuntu, nyanya akaba nyirakuru w'umuntu. 62, fahari, ikimasa, mtamba akaba inka y'imbyeyi. Hanyuma 63, shaibu na ajuza. 64, kaka na dada. 65, mfalme, umwami, malkia, umwamikazi. Mfalme, umwami, malkia, umwamikazi. 66, mjomba. Mjomba ni nyirarume w'umuntu, shangazi akaba nyirasenge w'umuntu. 67, beberu ni impaya. Va beberu isa ni ruhaya, imfizi y'ihene. Mbarika ikaba ishashi y'ihene. Hanyuma 68, baba gatandukana na mama. Baba ni papa, nyuma mama akaba mama. 69, kuanika, kwanika, kuanua akaba kwanura. 70, mwanzo, nyuma bikanyurana na mwisho. Abakunzi b'amasomo yanjye, ubundi nsoreze aha ngaha, tuzasubire mu isomo ry'ubutaha. Ari kumwe na Emmanuel Uwiringiyimana. Niba wari ugeze bwa mbere ugenda ukoze subscribe, kandi niba wakunze isomo ugenda ukoze like. Tuzasubire mu isomo ry'ubutaha. Imana ibarinde. Kwa heri, ni bye.